Mu by'ukuri nakumira, kuko umenya umubiri wawe utuntu n'utundi utaruzi. Mu by'ukuri umubiri w'umuntu utuntu n'utundi utaruzi. Mu by'ukuri rero wibaza impamvu umuntu ashobora kuba abeshwaho n'umwuka, icyo kintu ujya ukibaza, cyangwa se ukuntu umuntu ari mu binyabuzima mbarwa bigendesha amaguru abiri. Icyo kibazo nacyo ukibaza se? Umubiri w'umuntu ni agatangaza kandi ugizwe n'ibintu byinshi by'amayobera, ni amayobera matagatifu. Bitewe n'iki? Ni tekinoloji ikomeye cyane kandi ikomeye y'Imana, nk'uko njya nkunda kubibabwira. Abantu benshi bibwira ngo ab'isi ngo nabo bafite tekinoloji, ariko burya barishuka. Burya tekinoloji y'abana b'isi cyangwa se y'abantu yabiye mwene muntu ni akana cyane, kuko burya Imana igira tekinoloji ikomeye cyane, akaba rero yakoresheje irema mwene muntu. Sasa dore utuntu n'utundi ushobora kuba ugiye kumva bwa mbere, mu yandi magambo twerekeye umubiri w'umuntu cyangwa se umubiri wawe nawe utari wiziyeho ko utu tuntu dutangaje. Mu by'ukuri utuntu n'utundi utari uzi ku mubiri w'umuntu, umutima w'umuntu, cyangwa se mu yandi magambo, reka duhere ku cyambere. Icyambere kiragira ati: umutima w'umwana ukivuka utera hagati y'inshuro 70 n'igihumbi n'190 ku munota. Ibyo bintu wari ubizi se? Icya kabiri rero, umwana ukivuka aba afite amagufa 300, naho umuntu ukuze akagira amagufa 206 gusa. Wakwibaza impamvu. Sasa mu by'ukuri rero, icya gatatu, umubiri w'umuntu, cyangwa se mu yandi magambo umubiri w'umuntu ugizwe n'imikaya izo bita za muscles 600. Ibyo bintu wari ubizi? Reka tujye ku cya kane. Urugingo cyangwa se urugingo rurerure ku mubiri w'umuntu ni uruhu. Icyo kintu wari uzi ko urugingo rurerure ku mubiri w'umuntu ni uruhu? Reka tujye ku cya gatanu rero. Umubiri w'umuntu urimo ingirakamaro cyangwa se sorry, irimo ingirangingo zo bita ngo ni za cells zigera kuri tiriyari, izo bita ngo ni zigera kuri tiriyari 30. Tiriyari 30, ibyo ntiwari ubizi? Yehe. Sasa mu by'ukuri rero, reka tujye ku cya gatandatu cyatugira ati: ingirangingo nini mu mubiri w'umuntu ni cyangwa se n'igi ry'umugore, aho intoya ari intangangabo. Mu yandi magambo rero, reka tujye kuri karindwi. Ehe, karindwi, ubuhanga bw'Imana buratangaje, ariko muba muri kubyumva. Sasa reka tujye kuri karindwi. Birumvikana, ubwonko bukora, mu yandi magambo ubwonko bukora cyane nijoro kuruta ku manywa. Ese wari ubizi ko ubwonko mu yandi magambo burya ngo ubwonko bukora cyane iyo ari nijoro, burya ngo ku manywa ngo ntabwo ngo buba bukora cyane? Aha. Sasa reka tujye ku cya munani. Mu buzima cyangwa se mu buzima akanwa gafite cyangwa se mu buzima akanwa gafite ubushobozi bwo gukora amacandwe ahagije kugira ngo wuzuze ibidendezi bibiri byo koga, arizo bita za swimming pools cyangwa se za piscine. Ikintu wari ukizi? Sasa mu by'ukuri reka tujye ku cyake. Izuru ryacu rishobora kwibuka cyangwa se rishobora kwibuka impumuro zitandukanye 50. Mu yandi magambo izuru ryacu rishobora kwibuka impumuro zitandukanye ziri mu byiciro byinshi bitandukanye zingana na 50. Tekinoloji y'Imana iragwira. Sasa reka tujye, birumvikana, reka dufate 10. Umutima w'umugore uratera vuba vuba kurusha uw'umugabo, ariko uw'umugabo urekura amaraso menshi kurusha uw'umugore. Icyo kintu nacyo wari ukizi? Sasa rero mu by'ukuri reka dukomereze aha ngaha kuri 11. Aragira ati: amaraso yawe ahora angana kuva ukivuka, ntago akura, ariko izuru n'amatwi ntibigera cyangwa se ntibigera bihagarara gukura. Mu yandi magambo bihora bikura. Ibi ngibi byo ntibijya bifata umwanya wo guhagarara. Sasa reka tujye ku cya 12 utari uzi ku muntu nawe ntabwo utari wiziho. Ku munsi cyangwa se ku munsi uwo ari wo wose, buri munsi imibonano mpuzabitsina iba inshuro miliyoni 120 ku isi. Ni abantu bashobora kuba bayinga cyangwa se ni abantu bashobora kuba bayingayinga miliyoni 240. Uri kumva? Ariko sasa reka tujye ku 13. Bisaba imyaka 17 kugira ngo umwenyure n'imikaya 43 kugira ngo urakare. 14, mu mubiri w'umuntu cyangwa se mu 14 aragira ati: mu mubiri w'umuntu harimo ibyibuze bagiteri zikubye inshuro 10 birumvikana ingirangingo z'uburimo. Ha. 15 rero, ugereranyije abantu bakuru cyangwa se ugereranyije abantu bakuru bahumeka inshuro 20,000 ku munsi. Yewe, reka tujye kuri kangari 16. 16 aragira ati: buri munsi impyiko zitunganya hafi litiro 50 z'amaraso kugira ngo ziyungururwe hafi ¼ cy'imyanda n'amazi. Sasa mu by'ukuri 17 aragira ati: ubwonko bw'umuntu burimo cyangwa se ingirangingo zigera kuri miliyari 86. 18 aragira ati: amazi agize nibura 50% by'uburemere bw'umubiri w'umuntu. Mu yandi magambo, amazi agize 50% by'uburemere bw'umuntu. 19 rero aragira ati: ugereranyije bisaba umuntu iminota 7 kugira ngo asinzire. Aha 20 aragira ati: rero abantu bakoresha ubukoko cyangwa se bakoresha ukuboko kw'iburyo bahekenya, cyangwa se bakoresha ukuboko kw'iburyo bahekenya ibiryo byabo nyine, kenshi na kenshi ku ruhande rw'iburyo bw'akanwa kabo. N'abandi rero gisa n'abantu bakoresha ibumoso bahekenya nyine ibumoso. Emwe. Reka tujye ku cyakangahe rero? 11, 11, sorry, 21, sorry. Abantu 10% bonyine nibo bakoresha ukuboko kw'ibumoso. Yewe, ni ukuri kose, reka ngushimire, ariko ndumva wisobanukiwe nawe ibintu nawe ubwawe utaruzi. Ziga ibintu nawe ujye ubikora, ariko tekinoloji y'Imana irahambaye. Nongere mbivuge nti: tekinoloji y'Imana ni ihambaye kurusha iz'abantu, nta iz'abantu zo ni utwana twa tekinoloji. Ariko mwene muntu akomeza yibwira ko afite ubuhanga butuma ngo tekinoloji yarutiye Imana. Yari uri kumva abantu hano sasa ari abantu n'ibitangaza. Niyo mpamvu ya Mungu. Njyewe reka rero mbabwire nti: reka duhure ubutanda bakunda.